Murakoze rero nshuti dutaramanye nkuko byavuzwe tukaba tugiye kubagezaho umukino w'ibisakuzo nge turi kumwe ndi idahemuka rudatetereza abo dutaramanye mu nkera y'imihigo abandi hamwe na mugenzi wanjye ndi gabo isonga intore mu gitaramo cy'abahesi sakwe sakwe soma kibuguji ngaro gisumba ingabo kijya mu masaka gisumba shyara ikigori sakwe sakwe soma karisindira hongotse gizata kimutsima sakwe sakwe soma abakobwa ba ruhinda baturutse kuzimo wambaye nyonga itete sakwe sakwe soma inka yanjye yimira mu rubavu ikabyarira mu ibondo ikigori sakwe ariko subiza cyane soma sakwe sakwe soma turagisubira mu sakwe sakwe soma inka yanjye yimira mu ibondo ikabyarira mu rubavu ikigori sakwe sakwe soma mpagaze kugahinga ndasorogina mu bihaha icumi kime nyito ikigega kitagira amasaka sakwe sakwe soma hakugire no hakunugwererane ururabo rw'amashaza sakwe sakwe soma shoye mwenyuri gihumbi inteke y'ishaka sakwe sakwe soma tabara sokuru bamutaye ku muhigo igikatsi sakwe sakwe soma ati papari kati pa iki inkoko mu kigega kirimo ubusa sakwe sakwe soma kera imbere kakiraburira imbere kakiraburira nyuma ariko kaba gatoni bwami amata mikoro neza reba mikoro neza Dia mikoroneza tukuli Yego subiramo Sakwe sakwe Soma Kira buri mbere Kakeri nyuma Kakawagato ni bwami Amata Eje tochi Reba reba mikoroneza Wibuche buka kujira mwotu kumbeni Mazere sakwe sakwe Soma Nshi yurukoma mirika nini hindi Uruhamuzu Chimbe Ngeicho Urukoma ninsina sakwe sakwe soma nyabyo marashu mugongo urusenge sakwe sakwe soma kati papari kati pa yeah ipasi inkoko mukiga kirimo busa amaze rero reka ducutse tuzasubira ikindi gihe kandi musigarane amahoro mubashimire cyane